Ni pona ya shitani kuzimu saidia masikini kara Mungu saidie Mungu. Amina, amina, amina. Amani ya moyo wangu, amina, amani yangu ni alibada kwa huruma amutina machuraku muna majuyo wangu amachura bachurangu karibu ikumuzike karibu kumuzike. Mungu ni mshukuru kun Mungu alimshukuru yeye karamu karibu bwe Mungu alimkresha karamu puzi kuzimu Mungu la kalaba la amachura bakayagu amera Nimekukimbilia wewe Bwana, mwamba wangu na ngome yangu, na kuinulia macho yangu Baba Mungu, naja kwako, nainua mikono yangu juu, nahitaji msaada wako. Magonjwa mengi amenizonga, Yesu nipe uvumilivu. Mingi mingi imenitesa, Yesu nipe uvumilivu. Walolizelisha wamenikimbia, Baba nipe uvumilivu. Baba, Baba, Yesu nipe uvumilivu. Bwana, Bwana, Mungu nipe uvumilivu. Wamubonye Nyarudindiri? Namukuzaniye noneho. Wamubonye? Wamubonye? Nyarudindi, wamubonye? Numvise aririmba indirimbo za Musicyange Roza Muhanda. Nandirimbire ivuga ngo ambekimbilia Bwana Mungu wa kumbe wombe wako amatimbilie amacho yangu Mungu wako kusaidie amikimbili amshindilia kulia ujua kunisaidie ametimbilie Bwana Mungu wako mwimbi wako amatimbilie amacho yangu Mungu wako nisaidie bandibicha ngine yakuni amu wako nimbu wako Baba, Baba Yesu nipe nivumilivu Bwana, Bwana Mungu nipe nivumilivu vumilivu Mungu, Mungu vumilivu Mungu saidia mashikini saidia karame kuzima punguru Mungu saidia mashikini saidia Mungu macho yangu na kara Mungu na Bwana, Bwana Yesu nipe nivumilivu amatsimbili yazunguka ako wako nizasaingira amatsimbindi yazunguka ako wako nimsaidie kandi miziki yako miziki yakala gusi. Baba, Baba, Mungu nipe nivumilivu, Mungu nipe mlipu, Mungu mfuna peka kara nupuka tumise mu mukara kuzimu burana manani masikini anani sisaidia mimi masikini pune kuri pune yesitani kuzimu saidia masikini kara Mungu saidie Mungu. Amina, amina, amina. Iyi ndirimbo iravuga ngo Mana mfasha kwihangana. Hari ahagera agasenga Imana masikini na kara ni kuzimu nisaidiye nuko bizajya bigenda bibacanga gake gake. Ibyo nkubaza niko Nyarudindi ngo ndirimbo ngizayigenda igira ite? Bibacanga. Ehe, ngaho nawe twagiye, ngaho mwemeze sakwemeje. Hari icyo urenzaho? Oya. Niko wasetse se, ni iki cyagusekeje? Nyine mbwira ni iki cyagushekeje? Reka nkuririmbire n'indi ye ivuga ngo eko muzike. Oya, reka nawe kuririmbira indi noneho azi. Uretse yumve kuko indirimbo ze zose ndazizi. Eko muzike. Amuchi wangu amuchi wangu amuchi namuchirika kabibu uko muzike amachu amukunako ama namuchi wangu amachinda nambuka kabibu uko muzike alikarasuka amade ya moyo wangu amelala yangu ni alibada kwehuruma amuchi namachuraku muna majuyu wangu amachura bachurangu karibu ikumuzike karibu kumuzike. Mungu ni mshukuru kun Mungu ala mshukuru yeye karamu karibu bwe Mungu ala mshukuru karamu puzi kuzimu Mungu la kalaba kadika amachura bakayaku amera kasira kirira alimore kwa huruma karibu ukumuzike karibu ukumuzike. Yes. Karibu ukumuzike. Nyarudindi, reka noneho nawe akuririmbire noneho wumve yuko akurusha. Ndamurusha. Wumve ko wakurusha noneho. Mushiki manda se kutuziranye. Aya, okay, hari icyo wifuza kumubaza noneho? Mili, wumvishe izina rye? Waryumvishe bazamuho? Inde? Bamwita muvuga uko. Mini. Mini. Ngo bamwita? Mini, ni mimi ni mini. Rimusubiriremo. Mili. Miri. Mu Cyongereza. Mili wamwumvishe, wabyumvishe? Ni Meri. Hari ikintu wifuza kumubaza? Izi ndirimbo zigira he? Musubize. Ubu noneho mbaye umwanya muganire. Jya umubaza. Najya ndirimba indirimbo ye ivuga ngo iravuga ngo byahora kuri kamera. Noneho rero yarayihinduye. Asigara atangira indirimbo yarayihinduye umuziki wayo atangira agira ngo indirimbo yarayihinduye. Kana na tukufu na nguvu pendo bwana na tukufu na nguvu mbe uvana na tukufu na nguvu. Bwana na tukufu na nguvu. Atevekiresera wavwangwa kweli niye kweli ni kweli ne manyamana nakata. Amantane manana na kweli dende man. Yoku sisi sitna niya kama sasa tembe yako. Amina dimejene mane nakata. Amina. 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 Yesefe wa Yehova. Amina. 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 Yesefe wa Yehova. Yes, Mili. Ngaho gira icyo umubaza noneho. Si wemeye? Ntiwemeye noneho? Okay, ngaho nawe noneho mukosore mu ndirimbo yawe, noneho nawe wiyiziye, nawe waza uvuga uti byibura njye Roza Muhando naramumize. Ngaho nawe muririmbe noneho twagiye. Indirimbo ya mbere yahereyeho. Indirimbo ya mbere yahereyeho yitwa Uvumilivu. Ehe. Nimekukimbilia wewe Bwana, mwamba wangu na ngome yangu, na kuinulia macho yangu Baba Mungu, naja kwako, nainua mikono yangu juu, nahitaji msaada wako. Magonjwa mengi amenizonga, Yesu nipe uvumilivu. Mingi mingi imenitesa, Yesu nipe uvumilivu. Walolizelisha wamelikimbia, Baba nipe uvumilivu. Baba, Baba, Yesu nipe uvumilivu. Bwana, Bwana, Mungu nipe uvumilivu. Yes. Sakwemeje ase iyo umuntu akwemeje kumuha amashyi wamuhaye amashyi. Bose turirimba kimwe. We byumve none wumvishe ukuntu we yayigoroye neza. Umva. Mbese nimba arepetana nawe. Ariko ubu uturuka Tanzania. Nubwo nta n'ijambo wawushanyije nuko aririmba. Wumvishe wowe ko watubeshyaga noneho. Hariho ukumuzike rero. Kabibu ukumuzike ariho wangu anyunyumushi wangu amata. Ukumuzike. Wowe urayizi Bili? Urayizi iyo ngiyo? Iyo ntago nyizi. Iyo ntago uyizi. Indi yuzi ni iyihe? We yaririmbye. Hari indi yuzi wa yaririmbye. Yesu nakupenda. Ntago yayizi. Wowe urayizi Nyarudindi? Yesu nakupenda neza. Niyo ntabwo urayimenya neza. Noneho we rero wumvishe ko iyo ngiyo nyine ni yuzi. Ngo ni mbere iki? Ugana. Ngo mushyiraho mikoro bivuge neza ngo ni mbere iki? Mupe ugana. Pe ubwana natukuvuna ngufu. Mupe ubwana yego ni bwana hajya ni vana. Pe ubwana natukuvuna ngufu. Nakina wa marawa araka uko washika mbere ubwana ayigabri kuta wana. Bakunzi ba IM banasetse natembagaye. Ni bebeleza ni bebe kwa Yesu ni bebe ni bembeleza ni niwe salama yako amatini yako ni iyo ni ya yindi. Eri, wowe yiririmbye, urayizi wowe. W'ikimuga amubyinira, kuko biratandukanye n'iyo nari ndirimbye. Ariko none urabonye ko akurusha. Ni bebe, ni bebe, ni bembeleza, ni bebe kwa Yesu, ni bebe, ni bembeleza, niwe salama imididi yako, imididi yako, imididi yako, imididi yako, imididi yako, amadina gusa yiririmbe. Wemeye mbere, wemeye sakwemeje. Barugire nk'ibibazo mumbariza. Bebe, biratandukanye, ni indirimbo ebyiri zitandukanye. Ni indirimbo ebyiri zitandukanye. Ahubwo urabona ko noneho Nyarudindi, urabona ko uzamwegera akakwigisha. Cyane. Hmm? Usi wemeye noneho? Wumvishe ko ayiririmba neza 100%, ntuzongere kutubeshya. Nizo ni views. Nizo. Nase uririmba views cyangwa uririmba indirimbo? Ko ndirimba mukemera. Byatumye Roza Manda ataza kundeba, kuko atarebye abazizi neza. Akareba wowe, akareba wowe. Hari n'indi ndirimbo ahubwo ngo uva mu Rwanda nawe arazizi, njyewe namuzanye kugira ngo akwemeze. Ya yindi ya Anita Pendo. Iyihe? Ivuga ngo Anita Pendo. Anita Pendo na Butera Knowless. Anita Pendo na Butera Knowless afite indirimbo. Bayita ngo iki? Anita Pendo, Butera Knowless. Ngo iki? Ngo yiririmbe twumve. Baragushaka ubiyame, baragushaka ubitondere, bavuga ko mutaberanye kandi muraberanye. Baragushaka ubiyame, baragushaka ubitondere, bavuga ko mutajyanye kandi murajyanye. Iyo ugenda ugenda nabi, niyo yambaye ntakajya aberwa. Uramenye ubitondere, bagushaka ubiyame, gushaka ubitondere, bavuga ko mutaberamye kandi muraberamye, bavuga ko mugenda nabi. Ayiwe! Iyo ni Ayiwe. Pendo Butera Knowless. Iyo ni iya Butera Knowless. Ni Anita Pendo Butera Knowless. Anita Pendo, Butera Knowless. Nyarudindi, wowe undwaza imbavu gusa, nta kindi biri ngo mukosore. Wowe uyuzewe mu Rwanda ni iyi, hari indi waba uzi noneho wahita umwemezamo? Y'Imana. Twagiye iy'Imana nayo. Kwe ngiye kuririmba ya Roza Muhanda. Yesu, Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Nta ribi niba uyizi, nta kibazo, twagiye. Iyo uzi neza, erega zose waba azizi, pfa kuba uzivuze. Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukatoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu. Wabyumvishe, si umwemeje noneho, sakwemeje? Sa utwemeza ni Yesu. Ngo iki? Ubwo ntabwo wemeye? Yesu niwe utwemeza. Niwe umwemeza wenyine, ariko ngo ntabwo akwemeje, ngo ubemeza ninde? Yesu niwe wemeza. Niwe wenyine beri. Ngaho noneho dusoza, urabona hari ikintu wifuza kumubaza uwo nguwo? Ngiye mubaza. Watangiye kwiga indirimbo za Roza Muhanda mu ryari? Ya, ninjye nyitangira guca ku ma YouTube indirimbo yembe ubwana ntatukuvuna ngufu, mbese nawe bahita bagira ute kuri YouTube, bahita bakamwoherereza agashyira ku rubuga rwe rwa Instagram, asigaye arampereza. Ngo ku rubuga ruhe? Rwa Instagram. Urwo ni uruhe? Ni urubuga rwo rwa Instagram na TikTok. Na TikTok. Aba aramperezanse nyine, nibwo yazaga mu Rwanda tuza guhura live noneho. Amubise amaso araseka. Icyo gihe umura nawe yaze bwa mbere turabyinana, sibyo? Agaruka n'ubwa kabiri turabyinana, turanahoberana biratinda, aribwo bohereze amafaranga ngo dukore indirimbo collabo, muhe collabo muri studio, barayajya kuri fusi kwa Kimironko. Bandiye gutyo rero, mburirwamo gutyo kubera kujya bavuga ngo ntabwo yuzuye, ntibizamenyekana. Ariko abantu bamereye nabi ngo Roza Muhando ngo amafaranga barenda banyibaho. Nabaga mu Kinani, nituma mu Kinani, mbese nyine abanyamakuru bansurira iyo Kacyiru mu Kinani, babonaga nawe njya kwituma mu Kinani, banjye inkunga gutyo. Niko fusi kwa Kimironko ndinana na Roza Muhando, banjye inkunga gutyo kuva n'ubu. Niyo mpamvu babona ubuzima budahinduka, ni izo nkunga basabye. None navuga ati nsaka inzu yanjye bwite nsinyiyeho, ngo hoya, ngo abandi bakodesha. None se basabye inkunga barayigumana bubaka amazu, ni njyewe uzaguma kuba mu bikari by'abandi? Ntabwo basabye inkunga bakayigumana niba ameze neza se? Ubu Roza Muhando azi ngo amafaranga bohereze yangezeho, ntabyo azi. Komeza umubaze. Byarangiye ibibazo wari ufite? Byarangiye. Ubu duhura nibwo nahise mba musaza we, nawe aba mushiki wanjye mu buryo bw'umwuka. Nze no kubimuganiza turi kuri stage mu rusengero ku Fusi kwa Kimironko, arabizi. Twari no kuvugana turebana. Kuri WhatsApp nyuma yaho. We hari undi muhanzi mwahuye wo hanze se? Bwira ikintu uwo nguwo ubona yahindukaho byibura muri runo ruhando rwa muzika, ubona yahindukaho iki? Ntacyo. Nta na kimwe ubona yahinduraho? Yigomeye, yigumire uko nguko. Ubu ni ukuvuga ngo nawe Roza Muhando aramutse aguhamagaye wavuga ati reka njyanye na Nyarudindiri, wahita umuhamagaza. Urabona uzamuhindura iki uramutse amuguhaye ati hindura Nyarudindiri? Roza Muhando? Oya. Twe turaziranye, ndabizave nawe n'ejo bundi. Abanyamakuru baramubajije bo muri Tanzania ngo mbese mu bahanzi wumva bakurimo ukunda ni uwuhe mu Rwanda? Arabavuga ati Nyarudindi niwe undi hafi. Niwe undi hafi. Abanyamakuru batanze babimubajije? Ibi barabimubajije. Ubwo se Abantu bakurikiye ikiganiro cy'Igiswahili barabimbwiye. Barabikubwiye? Atarakwemera 100%. Ese ubundi wowe uzi Igiswahili? Wowe uzi Igiswahili? Ndirimbye indirimbo utabyumva. Okay. Ndugu yangu, nakupenda sana. Ndakubajije ngo, ndakubwiye ngo uri inshuti yanjye, ndagukunda cyane. Namushukuru Mungu, turashima Imana. Okay, ngaho noneho suhuza Roza Muhando, umubwire uti dore nakuzaniye undi muntu wigana indirimbo zawe mu Giswahili. Roza Muhando, nakupenda sana ndugu yangu, nakupenda sana. Namshukuru Mungu. Nahimbe ninahimbe Mungu songa Roza Muhando alipenda na sana. Na Roza Muhando yuyu muna wawe. Yes, komeza, komeza, twagiye. Bri, komeza umuhereze ni mikoro avuge. Komeza. Anakupenda sana. Naiimbe songa hiyo imbe yowe za Muhando Tanzania amusaza Nyarudindiri uyu ufana ifuna Roza Muhando ari ndugu yangu, nakupenda sana. Yego. Ubwo umubwiye ngo iki mu Kinyarwanda? Ubwo umubwiye ngo iki mu Kinyarwanda? Wenda abantu batumva Igiswahili ubwo. Ndamubwiye ngo Roza Muhando uyu uyu aririmba indirimbo zawe. Ni inshuti yawe, aragukunda cyane. Ubwo rero na musaza wawe we Nyarudindiri nawe aririmba indirimbo zawe, arakwemera. Twese turakwemera. Bajya cyane. Buri wese dusoza ikiganiro ngaho, tambutsa kwifuza kwawe noneho hano kuri IM Irakiza Media TV. Ndabashimira ko mwakora iki kiganiro. Nifuzaga ko abantu bose bari bubone ikiganiro bagenda bakamfollowinga kuri YouTube channel yanjye yitwa Cyuzuzo Milly. Hariho indirimbo, bakazireba, bagakora like, share and comment. Murakoze. Yes. Nta ki Nanjye channel yanjye wandika Afande Nyarudindiri, musaza wa Roza Muhando, kapiteni wa Yesu. Yes, reka mbashimire mwebwe mwatagiye iki kiganiro mukaba mugishoje. Njye mwumvaga inyuma ya kamera kuri mikoro ni wa muhungu wanyu Dani Kitatire cya Mutabazi, irutarimbana ibinyoma, intore idatoragura amayuki. Ikiganiro ni akagaruka. Cawu cawu. Ciao.